Shout out to Pamela and you, Kanika. Alright, ikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe nanjye Natasha Cyiza. Nizere yuko mumeze neza. Uyu munsi ndakora video mu by'ukuri irakugaragariza wowe musore impamvu ki uyu mukobwa ari mu rukundo, impamvu ki aguma hamwe nawe, impamvu ki mu by'ukuri ari wowe yahisemo. So hari impamvu yihishe inyuma ya buri kintu cyose. Nibi bintu ngiye kuvuga mu by'ukuri bikuranga byatumye uyu mukobwa agumana nawe. Ikintu cya mbere ahangaha nuko ushobora kuba uri umuntu w'umukozi ukunda umurimo cyane, ukaba wanga kuba wakwicara uri aho ngaho nta kintu ukora. So uyu mukobwa ashobora kuba yarabikubonyeho yuko mu by'ukuri ukunda gukora, you know, ntago uri inyanda mu byo ukora byose. Uyu mukobwa birashoboka yuko iyo ari iruhande rwawe umureka akumva yuko ari comfortable cyane, aho yumva yuko akwisanzuyeho nta kintu cy'ubwoba, cyangwa se yumva yuko hari ikintu ashobora kwilimita bitewe n'uko agutinya. So muri make umuhereza rugari, ukamwereka yuko mu by'ukuri kuri wowe imiryango irafunguye, yakora buri kintu cyose ashaka kuri wowe cyangwa se ari iruhande rwawe. Icyo ni ikindi kintu rero mu by'ukuri gituma akwishimira cyane. Ikindi ahangaha ni uko mu by'ukuri wahisemo uyu mukobwa umukunda uko ari, mu by'ukuri utitaye ku kindi kintu, wowe wamwakiriye uko ari, umukunda uko ari. Ashobora kuba mutandukanye mu bwoko, you know, mushobora kuba ari umuzungu, uri umwirabura, ashobora kuba, you know, ubwoko butandukanye, ariko wowe wamwakiriye uko ari, umukunda ukwari. Icyo nicyo gituma rero umunyura umunsi ku wundi akagukundira icyo ngicyo cyane. Ikindi ahangaha ni uko mu by'ukuri uri umuntu uri janti cyane, you know, uzi uburyo utreatinga umukobwa, you know, niba mugiye hanze uri wa muntu uzi neza yuko wifata uramushyira imbere, you know, mufunguriye umuryango cyangwa se, you know, uramuherekeje. Donc uri umu gentleman kuri we, abona yuko utandukanye n'abandi, you know, umutreatinga nk'umu princess. Iyo uyu mukobwa akeneye nk'ikintu toujours uri aho ngaho kugira ngo ukemure ikibazo ashobora kuba afite icyo ari cyo cyose. Ashobora kuba akeneye yuko umufasha ikintu runaka, hari ikintu akeneye yuko, you know, wamukorera, you know, you always be there when she needs you, you know. So icyo rero nacyo ni ikimenyetso cyiza cyane mu gihe iyo witanga igihe agukeneye, igihe agushakaho ubufasha, toujours uba uri aho ngaho. Icyo rero nacyo ni ikindi kintu mu by'ukuri gituma uyu mukobwa agukunda kurushaho umunsi ku wundi. Ikindi ahangaha nabajije abakobwa mu by'ukuri benshi bakaza kugihuriraho ngo ni indoro yawe, uburyo umureba mu by'ukuri yaba ari hafi yawe cyangwa se ari kure yawe, contact y'amaso yawe iyo murebana mu by'ukuri ni ikintu gituma atabasha kugira ngo akuve iruhande. So indoro yawe ni kimwe mu bintu bimukurura cyane, you know, burya ngo indoro ahari iragenda ikareba mu mutima w'umuntu. So iyo umurebye mu maso ni kimwe mu bintu, you know, bituma yiyumva neza cyane. So iyo ndoro uyigumane toujours kugira ngo uyu mukobwa atazagira ahantu na hatoya ajya. Waba urimo urishimira iyi video ndimo ndabereka kano kanya, niba wishimiye ntugende utayihaye thumbs up, reka tugere no kuri likes zigera kuri 300. Mu by'ukuri ndabashimira cyane kuri icyo ngicyo. Ikindi ahangaha uyu mukobwa ashobora kuba agukunda cyane, you know, kuko burya ntaba bana hatabayeho gutongana cyangwa se habaho utuntu tutagenda mu mubano wanyu, ariko uzi uburyo umugarura mu rukundo iyo hamaje kubaho ikibazo icyo ari cyo cyose hagati yanyu mwembi, you know. Ntabwo umuterera iyo ngiyo ngo agende, you know, arire cyo mashuka kore, you know, yumve yuko yigunze. Ufite uburyo ubikoramo bitandukanye mu by'ukuri n'abandi iyo umugarura mu rukundo, you know, ukamuvanamo ubwo burakari ukamugarura neza ukamushyira mu rukundo. Ni kimwe mu by'ukuri bituma agukunda kurushaho, kubera yuko ugarura inseko,
ku maso ye kandi ukamwereka yuko uri aho ngaho kandi ugaca bugufi ukamwereka yuko mu by'ukuri ibyabaye bitaza gutuma mutandukana kuko urukundo ruri hagati yanyu mwembi ruruta icyo kibazo icyo ari cyo cyose gishobora kuba cyabaye hagati yanyu. Ikindi aha ngaha inseko yawe ni kimwe mu bintu nakubwira yuko bikurura uyu mukobwa cyane mu gutuma agumana nawe. So iyo abona yuko mu by'ukuri uhorana inseko ku maso, iyo umurebye ukabona yuko hari inseko itandukanye umwereka mu by'ukuri n'inseko yawe isanzwe iyo uri kumwe n'abandi bantu. So icyo rero nacyo ni kimwe mu bintu nakubwira yuko gituma umukobwa kwishimira cyane iyo abona yuko useka iyo urimo uramuganiriza. Ikindi aha ngaha birashoboka yuko ufite uburere butandukanye n'abandi bose ashobora kuba yarabonye mu buzima busanzwe kuba ufite uburere, kuba ufite umuco iwanyu wararezwe mu by'ukuri bakweretse uburyo umukobwa akwiye gufatwa cyangwa se bakweretse uburyo ukwiye kugira ubumuntu muri wowe. Ibi byose ni ibintu yitegereza akareba yasanga ubyujuje muri makeya, niyo mpamvu ubona yuko adashobora kugenda n'ahantu na hamwe kubera yuko ufite uburere, ufite aho waturutse muri makeya bagutoje kuba umuntu w'ingirakamaro muri mu buzima bwa buri muntu wese. Ikindi aha ngaha iyo uyu mukobwa akuganirije yuko mu by'ukuri akunda abana akabona yuko ubyakiriye, ikindi kirushijeho iyo akubwiye yuko ndashaka ko twazabyara abana runaka cyangwa se wowe ukazana icyo kiganiro mu by'ukuri ukabiganiraho, ni kimwe mu bintu bituma agukunda akakwiyumvamo cyane. Iyo abona yuko ukunda abana kandi wifuza kugira ngo uzagire abana mu bihe birimo biraza, niba mutari mwarushingana, niba uri wa musore uzi gupanga date, ntabwo ari umukobwa gusa wakubwiriza umunsi ku wundi yuko akeneye yuko musohokera hano runaka cyangwa se mujye gukora ibi n'ibi, muri wowe ubifite muri gahunda muri makeya. Niba uri kumwe n'uyu mukobwa umufitiye umwanya uzi neza yuko igihe runaka n'iki tugomba gusohokana nawe amutwara hanze tuba twanarushye cyane wiriwe mu kazi cyangwa se wakoze ibintu byinshi bitandukanye, ariko niba mubahanye uwo mwanya wanyu mwembi ukaplaninga iyo date ukamusohora hanze ukamuzana flowers ukamuzanira aka gift gatandukanye kuri iyo date abakobwa nicyo kintu nakubwira yuko kibagwa neza cyane. Nayo mpamvu burya niba ukora iki kintu kenshi gashoboka uyu mukobwa nta n'umunsi n'umwe azakuvaho. Ikindi aha ngaha niba uzi yuko iyo uri kumuganiriza mu biganiro byawe ugenda ugaruramo izina rye cyangwa se kumwibonamo mu bihe bizaza, kimwe mu bintu nakubwira yuko bimunezeza bikamwereka yuko mbese umufitiye plan, nuko muzana toujours mu biganiro bizaza muri future. Urugero niba umubwiye uti I can't wait kubona yuko njyewe nawe twazarushinga cyangwa se twazakora iki n'iki twazubaka ahanaha twazatura ahanaha, ibyo biganiro ni bimwe mu bintu bituma mu by'ukuri umukobwa kwiyumvamo cyane iyo utangiye kumuganiriza akabona yuko wamushyize muri plan y'ibihe bizaza. Ikindi aha ngaha niba uri umuntu w'inyangamugayo, uri umuntu muri makeya uvugisha ukuri utabeshya, nicyo gituma yagutoranyije mu bandi boss, kuko nta mukobwa uzagumana nawe wamubeshye rimwe cyangwa kabiri gatatu azahita acaho yigendeye. Kandi niba hano uzi kumusetsa nta kindi umukobwa aba akeneye, ni ibintu biri simple cyane muri makeya. Niba uzi kumusetsa, niba uzana blague mu bintu bitandukanye ukamwereka ni kimwe mu bintu nakubwira yuko bituma agumana nawe, kuko umusore uri serie cyane udashaka ibintu byo guseka ibintu byose ubawa wabigize intambara, ariko ntuzana utublage hirya no hino, umukobwa nta n'umunsi n'umwe yakugumaho kabiri. So ugomba kuba uzi neza kumusetsa tukabona za dimples ziba ziri quelque part hano. Banza ngira imwe ariko sinzi aho iherereye kano kanya, mwambwira aho ngaho muri comments. So niba uzi kumusetsa ni ikimenyetso cyiza cyane mu by'ukuri azakwereka yuko warangije kumutwara roho
Niba uzi kumuganiriza, guys, abakobwa niba hari ikintu banga ni ukuba urugero mwabaye inshuti uyu munsi, you know, ubundi ukagenda ugaca, you know, ikiganiro hamwe nabo ukabasiga mu gihirahiro. Iyo umukobwa mu by'ukuri wamenye kumuganiriza, you know, ukamenya kumwitaho, ukamenya yuko, you know, wiriwe gute, umeze gute, ibi bituma mu by'ukuri akugumaho kenshi gashoboka. Niba uzi kumuganiriza neza mu by'ukuri uzamumenya neza kurushaho, ni nayo mpamvu azifungura akagumana nawe. So niba uri umuntu utazi kuganira, uyu niwo mwanya wo kugira ngo ubyige, kugira ngo umukobwa mu by'ukuri umufatishe ijana ku ijana. Ikindi kintu ashobora kuba akwishimiraho ni uko paying attention cyane kuri detaye ya buri kintu cyose. Urugero niba umukobwa, you know, aje agiye kuri date hamwe nawe, you know, ukajya ugafungura umuryango gusa ntuvuge uburyo ari guhumura neza, ntuvuge uburyo yambaye neza, ntuvuge ko umusatsi we usokoje neza. Muri makeya nakubwira yuko iyi date cyangwa se uyu mubano wanyu niba udapaying attention kuri buri kintu cyose kiba kiri kumugaragaraho, yes, hari amanota make aragenda agabanyuka. So ni byiza rero yuko kumenya gukora analize ya buri kintu cyose ukakivugaho, ni kimwe mu gituma uyu mukobwa akwizingaho cyane cyangwa se agukunda kurusha abandi bose. Ikindi ahangaha ni uko uyu mukobwa mu by'ukuri yisanzura cyane iruhande rwawe, you know, yakuganiriza buri kintu cyose. Ni wa muntu wumva yuko nta kintu kimwe yaguhisha, you know, kuva ku musatsi kugeza, you know, kumano. Yumva yuko yifunguye kuri wowe kandi iyo akubyiye ikintu ntabwo umujajinga, ahubwo umutega amatwi ugashaka igisubizo cyangwa se ukamuganiriza uburyo icyo kintu gishobora kuba cyakorwa. Aho kugira ngo umujajinge, niba yakuzaniye ikintu umutega amatwi mu by'ukuri. Ni nayo mpamvu ubona yuko akwishimira cyane umunsi ku wundi. Ikindi ahangaha uri umunyabwenge, yes. Abakobwa burya kugira ngo baguhitemo nuko nabyo babanza kubirebaho bakareba ati ese uyu muntu turi kumwe nawe mu by'ukuri mu mutwe bihagaze gute, you know, ese abana tuzabyarana bazaba bameze gute. Iki ni igitekerezo tujurukiza mu mitwe yabo, sibyo? Niba uri umuntu w'umuhanga, you know, ufite, you know, uzi gukemura utubazo twari two twose, suko wabarijwe mu ishuri cyangwa se wize amasomo menshi, ahubwo niba no mu buzima busanzwe uri wa muntu ubona ikibazo ugahita ugishakira igisubizo, nibwo bwenge ndi kuvuga ahangaha. So iyo umukobwa abona yuko ufite icyo kintu muri wowe mu by'ukuri arakugumana, kubera yuko ni kalite bakunda kureba cyane ku musore iyo bashaka kugira ngo bagumane nawe. Ikindi niba uri umuntu ushobora kuba wamushyigikira mu bintu ibyo ari byo byose yakubwira, urugero niba ashaka gukora ikintu runaka akabona yuko mu by'ukuri ntago ugisubije inyuma, ahubwo urashaka kugira ngo umutere umwete wo kugira ngo icyo kintu gikorwe, yes, niyo mpamvu uyu mukobwa ari kumwe nawe kano kanya. Ni uko umushyigikira muri buri kintu cyose ashobora kuba akuzanira kugira ngo mu by'ukuri musupporting, yes. Ikindi ahangaha ni uko ushobora kuba ufite uburanga utandukanye, you know, n'abandi bose ashobora kuba abona, you know, niba uri muremure urugero cyangwa se uri mugufi, buri mukobwa wese afite kalite y'ikintu arebera ku musore kugira ngo abe mu rukundo nawe. Urugero niba akunda abasore bagufiya, ugomba kuba uri mugufiya nyine, ni nayo mpamvu ari kumwe nawe kano kanya. Niba uri muremure, you know, ugomba kuba nyine wujuje metero zose yifuza kugira ngo abane nawe, yes. Ikindi ahangaha ni uko ushobora kuba uhumura neza, yes. So guhumura neza ndakubwiye kimwe mu bintu bituma umukobwa akugumaho cyane, kubera yuko iyo tureba abasore tuzagumana nabo cyangwa se dushaka kugira ngo mu by'ukuri tuba aba girlfriend babo, nuko ugomba kuba uhumura neza, you know, wiyuhagira, wiyitaho, ukata imisatsi yawe, brosa amenyo yawe, you know, ukaba wiyujuje muri makeya
aho utambutse hose nkavuga nti wi umusore wanjye arahumura neza cyane. So impumuro yawe rero ni kimwe mu bintu nabyo bituma umukobwa agumana nawe gatanu kuri gatanu. Uri wa muntu ushobora kuba uzi kumurinda ya so kuba uzi kumurinda nacyo ni kimwe mu bintu mu by'ukuri yishimira cyane. Uzi kuba uri kugendana n'umuntu ukaba nkaho utitaye kureba ibintu bishobora kuba biri around y'uwo muntu, you know, igare rishobora kuza rikaguhitana kandi wa muntu mu by'ukuri yari busy cyane kuri telefone cyangwa asaganira n'abandi ntari gupenga attention ku muntu ushobora kuba ari iruhande rwe, you know. So niba uri wa muntu upenga attention ibintu biri iruhande rw'uwo mukobwa, you know, niba yambaye ikanzu ndende ukamakinga sure yuko ataza kwikandagiraho akagwa hasi, you know, mbese uragenzura buri kintu cyose kugira ngo umuguyaguye abameze nk'igi muri makeya udashaka kugira ngo agire icyo abaho. So icyo rero nacyo ni ikindi kintu gituma umukobwa muri makeya akwishimira cyane. Ikindi ahangaha niba uri wa musore mu by'ukuri ibyo uvuze byose ubishyira mu bikorwa, you know, amagambo yawe toujours abari amacinga n'ibikorwa ukora, icyo nacyo ni ikintu nakubwira yuko gituma umukobwa aba ari wowe ahitamo, kuko ibyo wavuze toujours ubishyira mu bikorwa. Yes, umukobwa birashoboka yuko akuzi kuva kera, ni ukuvuga yuko mumaranye igihe, ntabwo ari wa mukobwa wakwereka ko akwishimiye cyane ijana ku ijana atakuzi 100%. So arakuzi ijana ku ijana kuko mumaranye igihe gihagije, yakwizeho, azi ibyiza byawe, azi ibibi byawe, ni nayo mpamvu agumana nawe kubera yuko mu by'ukuri amaze guspendinga umwanya uhagije cyane cyangwa se igihe gihagije cyane hamwe nawe, arakuzi neza. Ko birashoboka yuko uyu muntu mu by'ukuri umwiyegereza cyane kuruta abandi bose bashobora kuba bamwiyegereza, bashobora kuba ari family ze cyangwa se bashobora kuba ari abantu batandukanye, you know, bashobora kuba ari inshuti ze. Ni wowe muntu umwe rukumbi ashobora kuba yisanzuraho cyangwa se abana nawe akumva yuko aratuje cyane, umwumva cyane kurusha abandi bantu ahari bashobora kuba bari mu buzima bwe, kandi akabikubwira kenshi yuko mu by'ukuri uri umuntu umwe gusa ashobora kuba yabyira ikintu cyangwa se yakora ikintu akaba ari wowe wenyine ahari ushobora kuba wabisobanukirwa cyangwa se wabyumva. Icyo rero nacyo ni ikindi kintu gishobora gutuma ari wowe mu by'ukuri yahisemo kugira ngo abane nawe. Nibyo bintu rero narimbafitiye, nizere yuko muri makeya niba wabibonye niyo mpamvu uyu mukobwa abana nawe gatanu kuri gatanu, niyo mpamvu agukunda muri makeya. Mu byo naganiriye mu byose mwabonye yuko tutitaye cyane ku bintu ibyo ari byo byose yaba atunze cyangwa se yaba afite, ahubwo twibanze cyane mu by'ukuri ibintu ukora cyangwa se ibintu uvuga cyangwa se ibintu bikuranga mu by'ukuri nibyo bituma umukobwa agukunda. Ntuzishyire mu mutwe rero yuko ugomba gukora cyane ugere mu myaka 30, 40, 50 ngo kugira ngo ubanze ugere kuri cya kintu wifuza kugira ngo umukobwa azagukunde. Ibyo si byo abakobwa bafite umutima bashaka gukunda bareba ibyo bakunda cyangwa se bashaka kugira ngo mu by'ukuri ugire n'ibi bintu byose nkweretse. Niba utabifite rero mu by'ukuri kora uko ushoboye kose cyangwa se wongere urebe iyi video inshuro zirenze ebyiri kugira ngo mu by'ukuri urebe yuko wujuje ibi bintu kugira ngo uzegukane umukobwa ushobora kuba mu by'ukuri urimo uratagetinga muri iyi minsi. Banza wuzuze ibi bintu kugira ngo urebe yuko mu by'ukuri mwabana. Ni ibihe bimenyetso mu by'ukuri wabonye ufite wabidusangiza muri comment aho hasi kugira ngo bifashe n'abandi bose, cyangwa se niba hari icyo nibagiwe uwo musore uzi neza yuko umukobwa ahora akikubwira watushirira aho hasi muri comment kugira ngo bize gufasha n'abandi baraza gusoma ibitekerezo byanyu. If you enjoyed this video, please don't forget to subscribe and give me a thumbs up. Ciao for now. Bye.